Reka nongere nguhe ikaze nk'uko bisanzwe muri uyu mwanya w'ikiganiro umuco ndetse n'amateka. Ni cya kiganiro kigamije gusigasira umuco nyarwanda n'amateka y'abakurambere bacu, ni ukuvuga ibigwi ndetse n'ibirindiro byabo. Nguhaye rero ikaze nkubwira ko kuri uyu munsi umukunzi wacu nawe yadusabye ko twamusobanurira insigamigani igira iti: kunywa nzobya cyangwa yanyoye nzobya. Imvugo ikunda gukoreshwa n'Abanyarwanda ngo yanyoye nzobya yakomotse ku muntu witwaga Nzobya w'Ingarurira mu Buyenzi. Yari umutoni wa Mibambwe Sentabyo ahasaga umwaka w'igihumbi kimwe na magana inani. Bayikoresha iyo babonye umuntu wanyoye agasinda cyane, bimwe bavuga ngo yabaye sabizeze. Uwo mugabo Nzobya rero yabaye umutoni w'akadasohoka kwa Mibambwe Sentabyo. Bukeye Mibambwe Sentabyo afatwa n'ubushita buramwica, agwa i Remera rya Rukoma na Ngamba. Aha ni Taba ya Gitarama. Amaze gupfa, umuhungu we Gahindiro amuzunguye yangana na ba se wabo, abo bitaga Ibigina bya Ndabarasa Semugaza, wari umutware w'umutwe w'ingabo zitwaga Urukatsa. Afatanya na Nzobya banesha Ibigina. Hanyuma ariko Nyiratunga, nyina wa Gahindiro, yanga Semugaza, bituma acikana n'Urukatsa bajya mu Ndorwa. Nzobya asigara mu Rwanda. Hanyuma aho Gahindiro amariye gutoneshereza Rugaju rwa Mutimbo, amugabiye akatsiko haruguru y'inzira no hepfo yayo, Nzobya asubira inyuma ntibamurebe neza. Bigeze aho arasezera ajya mu Buyenzi ku musozi witwaga Ngarurira. Amazeyo iminsi, abantu b'amacuti ye baza kumubwira ko ibintu bimumereye nabi ibwami. Nzobya ariyumvira ati: uruzi Semugaza ngo acika nsige mu Rwanda? Ahera ko akoresha amakoro yo gutura Gahindiro i Rubona rwa Gihara muri Kamonyi, muri Komine Runda, aho ni Gitarama. Ahaguruka iwe Ingarurira, ataha mu Iceni ku Bisi bya Huye. Mu gitondo arahava ataha i Mayunzwe mu Nduga Tambwe Gitarama. Bukeye ataha i Gihinga na Rugese munsi ya Kamonyi muri Komine Taba. Ahageze araza inkera, arasinda n'abagaragu be. Inzoga imaze kumusaga, abwira abagaragu be ati: ubonye ngo databuja Mibambwe ansige mu gihugu, none mbe nsigaye inyuma ya Rugaju? Mbese mwene databuja Semugaza we gucika akansiga mu Rwanda nabitewe n'iki? Ati: ubu ndagiye nsange databuja Mibambwe ku Musezero i Rutare, ningera ku mva ye niyahure mpwane nawe. Ubwo ayo yose yayavugishwaga n'inzoga. Nuko abagaragu be baramuhana, arabananira, ateshwa inzira ijya i Rubona kwa Gahindiro, aboneza yepfo ku Kavuza y'Uruyenzi, yambuka Nyabarongo ataha Kinyinya mu Bwanacyambwe muri Komine Rubungo. Amaze kuhagera nanone araza inkera, isindwe riramudanangira, akomeza ya migabo ye yo kwiyahura ntiyagaruka. Ibwami bamenya ko acitse nka Semugaza, bohereza ingabo zo kumutangira ngo zimufate. Nzobya amaze kubyumva arahaguruka ngo acikane n'ingabo ze nka Semugaza. Ariko abantu babonye ko babungerezwa n'umusinzi, bamwegukaho basubira i Gihara kwa Gahindiro barayoboka. Nzobya nawe abonye abantu bamushizeho yambuka Nyabarongo, aboneza i Buriza. Ageze ku mugezi wa Rusasa na Ntarabana, inyota iramurembya, ajya mu mugezi anywa amazi. Amaze kuyahuga ariyahura arapfa. Icyo cyambu yanywereyemo cyitwa akazi, niho havuye ijambo rivugwa n'ubu ryo kunywa akazi ka Rusasa. Aya mafuti yose rero Nzobya yakoze kuva Kamonyi kugera Rusasa na Ntarabana,
yayakoreshwaga n'itende ry'inturire yihoshyaga niyo bise nzobya. Babonye urupfu rwe ruturutse ku itende ry'ubuki n'inturire barabimwitirira byitwa nzobya. Kuva ubwo inzoga yose y'itende bayita nzobya. Nibyo bavugira ku muntu isindwe ryakoresheje ibidakorwa bati noneho si inzoga yanyoye, yanyoye nzobya. Ariko kandi kunywa nzobya uretse abavuga ko bikomoka kuri uwo mugabo nzobya wo mu Buyenzi, hari n'abandi bavuga ko byakomotse ku nka ya sekuru wa Nyirarucyaba wa Gihanga. Mu bitekerezo bavuga ko Nyirarucyaba akiri umukobwa w'inkumi yicishije amata sekuru umubyara, sekuru ubyara nyina, agira ngo abisese Gihanga yime ingoma. Sekuru wa Nyirabicyaba yari umwami wo mu Basangwa butaka. Bukeye Gihanga agisha umukobwa w'inama ati ese mwana wanjye ko naje ino ngira ngo ninjye uzaba umwami, none data bukwe uriya ari we sogokuru wawe gize gute ngo mbise mbe umwami? Nyirarucyaba arasubiza ati hora nzi uko nzabigenza, nzabikurangiriza. Ubwo kwa sekuru hari inka yitwaga Nzobya. Bukeye Nyirarucyaba ajyayo amarayo iminsi. Umunsi umwe sekuru ajya guhiga, ahiguka afite inyota asanga Nyirarucyaba ari uri mu rugo wenyine. Avuruga amata ya Nzobya ashyira mu nkongoro aramuhereza. Sekuru amaze kunywa atangira kugira isese araruka. Nyirarucyaba abibonye yihina mu cyanzu, urugo aruha inkongi y'umuriro araboneza yigira iwabo kwa Gihanga. Nyina wabo witwaga Gihogwe niwe kuvuza ya Gihogwe byavuyeho, asohotse asanga urugo rwahiye kare. Indura yihumunwa ariko habura uwagira ati komera. Nuko sekuru wa Nyirarucyaba apfa atyo azize ko yanyoye amata ya Nzobya. Niyo bagereranya n'inzoga umuntu anywa agasinda byo gupfa bati si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya. Ikishi. Nuko Nyirarucyaba amaze kwica sekuru atyo Gihanga yima ingoma, umukobwa we arongorwa na Kazigaba ariko asaba se ingorora yuko yamuhesheje ingoma. Gihanga amusezeranya ko abana bamukomokaho bazitirirwa izina rye nubwo ari umugore bwose bakitwa abacyaba. Kunywa Nzobya gusinda bita ubwenge, kunywa ikishi. Uyu mugani abanyarwanda bawukoresha ngo yanyoye Nzobya wakomotse ku muntu witwaga Nzobya w'ingarurira mu Buyenzi, yari umutoni wa Mibambwe Sentabyo. Bawukoresha iyo babonye umuntu wanyoye agasinda cyane, bimwe bavuga ngo yabaye sabizeze. Reka mushimire cyane wowe wanyoye Nzobya, dore ko agatama abantu tugakunda cyane. Ndabashimiye rero mwe twabanye, nizere ko mutazanwa Nzobya kubera ko mwaba mukoze amakosa, ugasanga mukoze amakosa ya Nzobya yo kwiyahura abitewe n'itende ry'inzoga y'inturire maze rikamukoresha amahano. Reka rero nkubwire ko ikiganiro ni umuco n'amateka nagahoraho. Komeza kubana natwe kugira ngo dufatikanye gukuza no kwibuka, gukuza no gusigasira umuco n'amateka by'abakurambere bacu, cyane izi ngeri z'ubuvanganzo. Gira amahoro y'Imana. Haha uronke, jya wirinda kunywa Nzobya nyamuneka, utazisanga mu cyuzi cy'akazi.